muri rusange kwihagararaho kw'abanya Ukraine barwana n'abarusiya ni ikintu cyatunguye isi yose ntabwo ari uko nguko byatekerezwagaho intambara igitangira nta kintu na kimwe cyari gupfa gutuma hari uwajya gushakishiriza ku ruhande insinzi yihuse yagombaga kubarizwaho igisirikare kinini cy'ibikoresho bihambaye byose biriho kwese ku ruhande rw'abarusiya mu ntambara n'ingabo nke cyane mu mubare n'ibikoresho bishaje ku ruhande rwa Ukraine nta minsi myinshi yakagombye kubishize Ukraine idatsinzwe Burundi nyamara nta mashusho buri munsi yagaragaza ibifaru y'ibihumbi n'amagana by'abarusiya bigurumana nyuma yo kuraswa n'abanya Ukraine kugeza abarusiya basubiye nyuma bava mu bindi bice byose ubu ngubu bisa naho bagambiriye kugenzura intari imwe gusa ya Donbas ubu ni intambara hafi yose muri rusange rwanirwa nta kabuza ubufasha bwa gisirikare Ukraine yakomeje kwakira intwaro nyinshi zigezweho bakomeje kohererezwa n'abanyamerika n'abanyaburayi izi zagize uruhare rukomeye cyane muri iyi ntambara Intambara yatangiye Ukraine ifite imbunda za kera cyane ziganjemo izakozwe mu bihe by'abasoviyeti nk'ibifaru byitwa T-72 na T-80 naho uburinzi bw'ikirere ari S-300 mu gihe indege z'intambara nyinshi zari MiG cyangwa MiG byose n'iby'ikoranabuhanga ry'ibihe byahise kandi ntibyari binahagije ngo bakomeze kurwana n'abarusiya bisa naho bakabaye baramanitse amaboko kera nyamara uko biri kose byakomeza kugaragara nk'igikorwa gitangaje ndetse no kwirwanaho gukomeye cyane kw'abanya Ukraine ibyo byonyine n'ubundi ntabwo bihagije ngo bahagarike Burundi bitero by'Uburusiya cyangwa babuze indege guhaguruka Moscow ngo zize zirasaho zishaka hose muri Ukraine bisaba ibindi byinshi ubutegetsi n'ingabo za Ukraine kugeza ubu ngubu badafite ku buryo buhagije hashize n'igihe kinini ubu ngubu ingabo z'Uburusiya zisa naho nta mutaru zitera ngo zigire imijyi cyangwa ibice bigari zigarurira nyamara baracyahagurutse indege igihe bashakiye yewe bakabanza no kubivuga bakabitangaza zikagenda zikagaba ibiteraho zishaka muri Ukraine no ku murwa mukuru Kiev ikirere cya Ukraine ku ndege z'Abarusiya kirarangaye nta gitangira n'ubushobozi na buke ingabo za Ukraine zifite ku ntambara mu kirere bitandukanye nyamara cyane no ku butaka aho ngaho ingabo z'abanya Ukraine n'abaturage bashyize hamwe byagaragaye neza ko henshi badatuma ingabo z'Uburusiya nazo zibasha gutera umutaru ni icyubahiro cyose n'igitinyiro cy'ingabo z'Abarusiya ahubwo kiri mu kaga ni isura yazo yambitswe icyasha kinini cyane no gutangirwa bikomeye n'abarwanyi b'abanya Ukraine ku butaka mu gihe aho bakandagiye hose naho batabura gushenjwa kwica abasivili no gusenya ibikorwa remezo icyo ni ikibazo kigoye cyane igisirikare cya Putin nyamara bitandukanye cyane n'ibitero bagaba bakoresheje indege mu kirere kuko inshuro nyinshi izo ndege zo zirahaguruka zigahagurukana ibisasu zikabirekurira neza neza aho bagambiriye gusenya honyine aho hakaba nko ku bubiko bw'imbunda n'ibikoresho by'itumanaho rya gisirikare kenshi ntihagire n'ababigwamo ku ruhande rw'abasivili ku butaka ntabwo ari uko bimeze Vubaha ubwo Perezida Vladimir Putin yafataga icyemezo cyo kuzamura mu ntera General Alexander Vornikov asanzwe yaramenyekanye cyane mu kuyobora intambara mu bice bindi bitandukanye birimo Chechnya na Syria icyo cyabaye ikimenyetso cyo gukomera cyane ku intambara ku ruhande rw'Uburusiya ndetse no gutangira kwitabaza amaturufu ya nyuma y'insinzi Uburusiya bwaba bukisigaraniye mu bubiko Ni General Alexander Vornikov uheruka guhabwa inshingano noneho zo kuyobora intambara nyuma y'urupfu rw'abandi ba general benshi bivugwa ku bungo bamaze no kugera mu munani biciwe mu ntambara muri Ukraine mu meza abiri gusa ashize irwanwa uyu nawe bimunaniye bisa naho wanyuma Putin yakohereza yo none hari General Sergei Shoigu uwo nawe byamunanira Putin ubwo niwe wabusigaye akaba ari we wigira muri Ukraine kuyobora intambara noneho Ubikirebwa n'intwaro Ukraine ikeneye muri iyi ntambara n'izifite cyangwa se yohererezwa n'ibihugu bishyigikiye ku ikubitiro Ukraine iki keneye cyane n'indege z'intambara niho ifite intege nke bigaragara birasa naho nta n'igisirikare kirwanira mu kirere gifite nyamara mu by'abanyaburayi n'abanyamerika bemera gukomeza kuboherereza uburayi na Amerika basa naho izo ndege batiteguye kuzibaha ku bwinshi cyangwa se ku kigero bazikeneyeho Abanyamerika n'ubumwe bw'Uburayi bahiruka kwegera ibihugu byo mu Burayi bw'Uburasirazuba bigikoresha indege zo mu bwoko bwa MiG na Sukhoi ngo bazihe Ukraine ariko abo ngabo nabo barabyanga kuko ngo batifuza kwinjira mu ntambara byeruye mu gihe Uburusiya ntabwo bwabihanangirije ubwo rero kugeza aka kanya intwaro byitwa ko zikomeye babashije koherereza abanya Ukraine nizo mu bwoko bw'izifatwa nk'izo kwirwanaho no kwirindira umutekano cyangwa se gukumira ibitero zitagenewe kugabishwa ibyo bitero no kwirwanaho Slovakia iheruka kohereza muri Ukraine uburyo bw'ibisasu birasa indege bigasenya na za misile bwitwa S-300 ibyo ngibyo cyabivuyemo cyo ni ingenzi ariko nanone ntabwo bihagije kuko ubwo mu kirere cya Ukraine indege z'Abarusiya zikwepa ubwo buryo zikagurukira hasi
ku butumburuke zidashobora kubonwaho na za radar ntizitumbagire cyane mu kirere nubwo iyo bigenze bityo nazo bizishyira nanone mu byago byo kuraseshwa izindi mbunda zishinze ku butaka n'izigendanwa n'abasirikare ba Ukraine zo mu bwoko bwa Sky Strike ziteye nk'ibihombo binini bazirasira ku ntugu ariko zikaba zahanura indege izi ngizi kandi abasirikare ba Ukraine bazifite hose ku bwinshi bazihawe n'Abongereza izindi ni Stinger bahawe n'Abanyamerika ni Manpads cyangwa Manportable Air Defense Systems nuruvange rw'imbunda nyinshi zigendanwa ariko zinabasha guhandura indege zigasenya ibifaru izo ngizo ni nyinshi cyane ku ruhande rw'ingabo za Ukraine bazihawe ku bwinshi rwose kandi zanashegeshe bidasanzwe ingabo z'Abarusiya ku kigero bisa naho batari barateganije batangiza intambara kuri Ukraine cyane ko nta ntizi icyo gihe abanya Ukraine bagiraga kunga n'ubu bazirwanishaho ziri ku kigero cy'uko zisanga no mu gatsinda gato k'abasirikare batarenga 20 buri ntambwe ingabo z'Uburusiya zitera ku butaka buri muhanda bakwambuka mu mujyi wari wo wose bagenda n'amaguru igihe icyo ari cyo cyose baraswa neze mbunda zihanura indege n'izo Sky Strike Stinger na Javelin zirasirwa ku ntugu z'abasirikare barwanira ku butaka ntiziremera cyane bahorana nazo nizo zashegeshe rero bikomeye cyane imirongo y'ibifaru amagana by'Abarusiya abanya Ukraine babihigira kubimara byinshi babihinduye nyoma mu kwezi kumwe gusa basenye ibifaru n'imodoka z'intambara bisaga 2,000 by'Abarusiya aho intambara igeze bamaze gusenya ibisaga 3,000 byageze ubwo rero Abarusiya nabo babona neza ko nta mutekano namba cyangwa gukangisha abanya Ukraine ibifaru kuko babiboneye umuti rurangiza ikirere ubundi cy'Abarusiya bagenzura bidasubirwaho ariko ku butaka ho bisa naho abanya Ukraine bababanye bamba bitavugwa ibi bibunda bya muzinga bikozwe mu buryo abasirikare babigendana bikabasha no kuba byasenya ibifaru n'indege bisa naho ari byo bishingiyeho kwihagararaho kose kw'ingabo za Ukraine nyamara nabyo ibisasu byabyo biheta kubi kandi abanya Ukraine nabo birabasaba gukomeza kubirasa ku bwinshi kugeza ubwo rero ubu ngubu bubiko bwabyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabo bwagabanutse cyane kandi abanyamerika nabo babikeneye ku bwinshi mu guteganya nabo ko hari intambara bashobora kugira gutya bakabarizwamo ntabwo babimara mu bubiko bwabo barabikeneye cyane ibyo biratuma ingano y'ibyo bohereza muri Ukraine rero nayo yaragabanutse niyo mpamvu no mu minsi ishize Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden ubu ngubu bashishikariza abakora imbunda n'ibisasu gukora ku bwinshi zingizi zigendanwa ariko zikaba zasenya indege n'ibifaru kugira ngo bakomeze kubona ibyo boherereza abanya Ukraine ku rundi ruhande kandi kuri na business igezweho mu ntambara zirwanwa ubu uretse ibyo kandi hari na drone kamikaze cyangwa se za drone zigurutswa rimwe risa zipakiye ibisasu ku buryo zigongeshwa ibyo zoherejwe kurasa nazo ariko zigahita zisigaraho zikashwanyukira izo zirimo z'abanyamerika bita Switchblade nazo zoherejwe ku bwinshi ndetse ni nazo abanya Ukraine ngo bakomeje kwifashisha ku bwinshi mu bitero byo muri Donbas kugeza ubu ngubu izo ngizo nazo rero zihenda kubi kandi nazo zaragabanutse cyane ku buryo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abanyaburayi batagifite izihagije zo gukomeza koherereza abanya Ukraine mu ntambara n'Abarusiya ibindi bihugu by'abanyaburayi muri rusange byose hamwe bimaze gutanga ibikoresho n'amafaranga byo gushyigikira Ukraine by'agaciro ka miliyari 10 na miliyoni 600 z'amadolari y'abanyamerika n'abanyaburayi ubu ngubu bagenda bahitamo gutangira inkunga zabo hamwe nk'umuryango wose w'ubumwe bw'uburayi kuruta uko byakorwa na buri gihugu kwacyo ibyo biraterwa n'uko intambara ikomeza gutinda nabo barushaho kugabanya cyane inkunga yabo kuri Ukraine vuba ahangaha uretse ubwongereza buheruka kohereza za Sky Strike twagarutseho abandi inkunga iragabanuka cyane nk'ubudage ikigo cyabo rutura mu kubaka imashini z'intambara Rheinmetall giheruka kohereza ibifaru byacyo bishya Leopard 2 bigera kuri 50 muri Ukraine ikigambiriwe kuri bo nuko bigeragereza muri iyi ntambara yo muri Ukraine no gufasha ingabo za Ukraine mu buhanga bwo kurwanisha ibyo bifaru ariko nanone intwaro zitangwa na buri gihugu kwacyo kuri Ukraine izo ngizo zirarushaho kugabanuka cyane kugeza ubu rero Ukraine ni igihugu cy'ingabo ubutegetsi n'abaturage bahagijwe bidasanzwe n'intambara bamaze amezi 2 n'Uburusiya wagira ngo irwanywe imyaka 100 ariko Uburusiya nabwo ingabo zabwo zashegeshwe bikomeye cyane n'intwaro burayi na Amerika bakomeje guha abanya Ukraine ku buryo impande zombi aho bigeze politiki itangiye kuba iyo kugenza make no kugabanya ibitero hirindwa igihombo kidasanzwe mu ntambara Uburusiya bwasanze gukomeza intambara yo kwigarurira no kugenzurira rimwe Ukraine iyo ngiyisa n'ishobora kutazarangira vuba bahisemo ko ngubu gushyira ingufu zose mu burasirazuba bwa Ukraine ni intara ya Donbas yiganjemo abavuga ikirusiya basa n'abagambiriye kugenzura byashoboka ahubwo ikaba yakomekwa no ku Burusiya ntabwo Putin agifite nawe amashagaga yose yatangiranye intambara ngo agenzure Ukraine yose nk'igihugu uko biri kose mu byumweru biri imbere cyangwa amezi make
harabasanga intambara hari uburyo ishobora guhagarikwamo cyangwa se n'ubukana bwayo bukaba bwagabanywa cyane bagashyira imbaraga mu bwumvikane n'ibiganiro ariko kugeza ubu ngubu n'abanya Ukraine bihagazeho bikomeye ku rugamba rurwanirwa ku butaka mu gihe Burusiya bukigenzura ikirere cya Ukraine mu buryo buboroheye kugira igihinduka bidasanzwe nka Ukraine nayo ikaba yakwihagararaho mu kirere cyangwa se Burusiya bukongera gukaza umurego mu bitero byo ku butaka nabwo bugira ibindi bice bukomeza kwigarurira ibyo byose byabibiganisha mu gutuma intambara irushaho kuramba Kremlin ingoro yihariye y'umukuru w'igihugu mu Burusiya n'icyicaro gikuru cy'ubutegetsi bwaho kuva mu bihe by'ubwami bwaho byashyizweho indunduro mu 1918 ingoro ikikijwe hose n'ibirango by'ubuhangange budasubirwaho bw'amateka y'igihugu ubuhangange nabwo bwatakaranye do munsi wa nyuma w'ikinyejana cya 20 no Burusiya bwasigaranye umuzigo uhambaye w'umurage bwarambitsweho n'ubuhangange ntagereranywa igihugu cyagezeho mu bihe by'ishingwa ry'ubwami bw'abami bugari bwo mu bihe bitari bya kera cyane bugahuriza hamwe Repubulika 15 munsi y'inyundo na najoro mwibara ritukura nk'ikirango cy'ubuhangange budasubirwaho bw'abasoviyeti ni ikinyejana cya 20 cyajyanye n'ibyo byose hasigara Uburusiya bw'ubukungu toto mu maso y'amahanga busuzuguritse bwatakaje ijambo ryose imbere y'abari bamaze kubwira hira babutsinda mu ntambara y'ubutita n'amahame ya gikomunisti bwaharaniye buyatoza n'isi yose agahindurwaho bw'igitutsi no kuba umukomunisti byonyine bihindurwa icyaha ababiketsweho bose bakaba bagambanye bo kuraswa no kumanikwa mu migozi hirya no hino mu isi ku Burusiya isoni ikimwaro no kwikorera uburemere bwose bwo gutsindwa nibyo bwasigaranye byonyine ibyo byabaye aho kugeza noneho mu Burusiya mu ijoro ritandukanye ibinyejana byombi icya 20 cyari gishize bucya ikinyejana cya 21 nacyo gitangira ni ijoro ryagombaga gucya ari mu mwaka w'ibihumbi 2000 kuko hari ku ya 31 z'ukwa 12 mu 1999 Boris Yeltsin yaratunguranye cyane arasezera ubutegetsi bujya mu maboko ya Vladimir Putin wahoze ari intasi nta umuze byihariye mu Burusiya no mu mahanga kereka bake gusa bahoze bakora mu biro by'umukuru w'igihugu Kremlin ese tungurwa no kuba ari wubaye perezida w'Uburusiya kuva mu 2000 yari hindutse page nshyiyo ngiyo ku mateka y'Uburusiya n'imibanire yabwo n'amahanga n'inzozi z'ubuhangange bw'Uburusiya yagarukanye Uburusiya none hamahanga n'uruhande bahoze bahanganye ruyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakamenya kuri iyo nshuro ko Abarusiya bahari kandi nabo bakanuye bafite n'ubushobozi noneho bwo kugenzura no kureba neza iby'urwo ruhande rundi rukora no gutanga gasopo zitabarika kuri urwo ruhande ko batagifite nabo uburenganzira bwo gukandagiza ibirenge byabaho bashaka hose mu isi no kuyiyobora mu nzira ubwabo bihitiyemo ko buri ntambwe uhereye ubwo ngubwo nabo bagomba kubanza kwibaza noneho icyo Abarusiya nabo baza kubitekerezaho n'uburyo babyakira mbere yo kugira icyo bakora byihuse n'Uburusiya kure cyane y'ubushake bw'abandi bajya Burayi n'Abanyamerika nabo baje gutungurwa cyane no kubona bwitumira mu bindi bice bitandukanye by'isi batigeze bakekana rimwe ko bwahabarizwa Abarusiya nabo batsi indege zabo kuri iyi nshuro bahurira mu bice bitandukanye birimo nka Siriya Uburayi bw'Uburasirazuba muri Afurika ndetse n'ahandi aho hose nabo batangira kugira uruhare mu bihabera banyuze cyane cyane no mu byuho n'ibibazo byagiye bihasigwa n'uruhande bahanganye n'indi ntambwe yo kwigarurira ijambo kwa Abarusiya mu myaka mike gusishize kwaje gutungura cyane amahanga asa naho batari babategereje na gato muri ubwo buryo ibyo nabyo kubera iki byose ngo byaba bijyana n'umurongo wihariye Putin yihaye kugenderaho mu butegetsi bushya bw'Uburusiya uyu ni bwana Andrei Grachev wahoze ari umujyanama n'umuvugizi wa Perezida Gorbachev ati Putin ni umunyapolitiki ureba ibintu mu buryo bw'ibishoboka n'ibitashoboka ntabwo afite politiki na gato yashingirwa ku mahame ayo yose Putin ni nk'umukinnyi w'umuhanga mu rusimbi uretse kandi no kurukina akamenya no gutega kuko abarebaho umukino uganisha hose ndetse n'insinzi ntabwo yakwibeshya cyane ku ruhande yabarizwaho Putin est un joueur stratégique il fait des paris abandi bakurikiranye cyane intambwe zose Putin yagiye atera mu mibandire n'amahanga buri gihe mu ntego yo kongera kuzahura ubuhangange bw'Uburusiya barimo Dmitry Muratov inzobere mu itangazamakuru pendant tout ce temps où il se trouve à la tête ati kuva mu myaka ishize yose ayoboye Uburusiya mu birebe neza bisa naho bamwe batabibona ngombe neza ko atigeze abura na rimwe guhangana icyo gihe cyose n'abaperezida ubu ngubu bamaze kuba batanu ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika batanu bose abo ngabo bose kandi byagorana ko hari uwavuga ko hari icyo babashije kumukoraho cyangwa kumuhinduraho kandi nta no kubyibeshyaho ntabwo bigeze bashimishwa na gato gukomeza kumubona yubura Uburusiya ntabwo bari inshuti zihabe na gato baramurwanije ahubwo ibyo bikwiye kumenyekana nyamara ubu ngubu ni nawe mutegetsi w'uburamba asumbye abandi bose mu Burayi ahazi byose mu bihabera kuva mu myaka igera muri 20 ishize ntara kimwe kivuye mariko kandi kindi nuko atizera na rimwe amagambo abo
bose birirwa bavuga ku mugaragaro atandukanye cyane n'ibikorwa byabo amagambo aryoheye amatwi ahandine go yamahame ya demokarasi l'homme politique qui a le plus d'expérience qui sait tout et qui ne croit pas à leurs belles paroles sur les valeurs démocratiques we yahoze ari colonel mu gisirikare cy'igihugu cye ubu rero mu gihe cy'imyaka imaze kugera muri 20 koko Vladimir Putin asanu tarategetse uburusi yaburebera imbere mu mipaka yabwo gusa ni hakurya y'iyo mipaka yabwo areba kugira uruhare mu bihabera hose mwisi no kugarura isura y'ubuhangange yatakaranye no guhanguka k'ubumwe bw'abasovieti uvanje ho kuba uburusiya bwa Vladimir Putin bushobora kurwana byeruye za misile n'ibifaru by'ibirango by'abarusiya bikerekeza mu ntambara zibera mu mahanga ibyo ni ibintu no mu magambo atabura kuba yararangije gutangariza isi yose abashaka kubyumva bakabyakira uko abivuga ariko bitaba nibyo intambara z'uburusiya zigatangizwa ibyo ni ibintu bitangiye kumenyerwa ko za rota igihe cyari cyo cyose no mu bicu bundi bitashoboraga gutekerezwaho mu myaka mike gusishize ibyo abandi bategetse mu bihugu bitandukanye mu Burayi ntabwo bashobora kubyirengagiza On réfléchit sur Poutine et ses pensées profondes, il faut jamais oublier. Hubert Védrine yabaye ministre w'ububanyi n'amahanga w'Abafaransa kuva mu 1997 kugera mu 2002. Ati yongeye ntekereza kuri Putin n'ibitekerezo bye bigaragarira mu migenzere zimuranga. Buri gihe nibuka ijambo yavuze ubwo yagiraga ati buri wese utababazwa n'uko ubumwe bw'abasovieti bwarangiye, uwo ngo nta mutima namba yabagira. Mu gihe kandi wakwifuza kongera kubaka ubwo bumwe wowe nta mutwe utekereza yaba afite kandi ntekereza ko ari byo koko gutsindwa mu buryo bw'intambara y'ubuteta yarangiyemo uburusiya bwabitakarijemo ubuhangange bwose mu buryo bufatika hafi kuba icyo gihugu ahubwo nacyo cyari gisanzwe gifite uruhande kiyoboye mu buryo runaka cyaragiye kikagezwa mu mirongo mishya mu nzira cyerekezwagamo n'abanyamerika ibyo ngibyo abanyapolitiki benshi b'abarusiya baracyabigarukaho n'ubu uyu ni Alexandre Orlov yabaye ambasaderi w'uburusiya mu Bufaransa kuva mu 2008 kugera mu 2017 le pays était complètement colonisé par les américains ati uburusiya bwari bwararangije gukolonizwa n'abanyamerika n'inshuti za mu buryo bwose babarizwaga mu nzego zose bagenzura byose mu Burusiya muri za ministeri zitandukanye muri za banki ndetse n'ahandi hose yewe no muri ministeri y'ububanyi n'amahanga njyewe nk'ubwo ngubwo nahoraga nakira inyandiko za ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari berega bambwira icyo ngomba kuvuga ku ngingo runaka ntabwo ari ibintu byari bisanzwe no gutsindwa kutatumye Burusiya butakaza ijambo burundu gusa ku ruhando mpuzamahanga ahubwo kugeza no mu mitegekere bwete yabwo nk'igihugu Dmitri Muratov no umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru Novaya Gazeta yanahawe igihembo cy'amahoro cyikiriwe Nobel mu mwaka ushize Это было мнение о том, что когда решался Lors de la réunification. Atubwi ntambara y'ubutita yahagarikwaga n'urukuta rwa Berlin rukagushwa. Hari byinshi byumvikanyweho kandi byiza rwose ku mutekano mpuzamahanga. Ariko mu nyandiko zakozwe iby'ingenzi icyo gihe harimo ko nk'umuryango wa OTAN utagombaga na rimwe kwegera imipaka y'u Burusiya. Ntibyakozwe. Se rapprocherait pas des frontières de la Russie. Uko niko koko abanyamerika na OTAN yose basezeranye na Mikhail Gorbachev wayoboraga u Burusiya icyo gihe. Ariko ayo masezerano ntabwo yakomeje kumvikanwaho koko no gushyirwa mu bikorwa uko byemeranijweho. OTAN yabirenzeho yirenga kuri imipaka yari yagenwe ubu muryango ugenda wagukira hafi cyane n'imipaka y'Abarusiya hajyamo ibihugu nka Polonye, Repubulika ya Czech, Rumania, Bulgaria, Repubulika za Balte zirimo Estonia, Letonia na Lituania. Kuri buri ntambwe ni Uburusiya bwakomeje gutera hejuru ubu byamagana. Habura ubwumva ni Uburusiya bwakomeje kugaragaza ko buri kuzungurukwa na OTAN harenzwe ku masezerano mpuzamahanga yose bwumvikanyeho. Pour Poutine, c'est une véritable rupture de contrat qu'il n'a toujours pas digéré aujourd'hui. Byafashwe na Putin n'Uburusiya nk'ubugambanyi bugambiriwe bukorwa n'uruhande rwa OTAN yirenga ku masezerano yumvikanyweho Uburusiya nta kindi cyakurikiyeho no kwitegura intambara nta kabuza intambara itari yigusirwanirwa ubu ngubo muri Ukraine mu 2022 yatangiranye ahubwo n'ikinyejana cya 2021 ako kanya mu mwaka w'ibihumbi bibiri ku Burusiya Ukraine ubu ngubu n'urugamba rumwe gusa rw'intambara ndende mu kwezi kwa kabiri mu 2027 ikiswe gusuzugurwa n'ikindi gice cy'uburengerazuba bw'Uburusiya kibarizwa mu Burayi n'abafatanyabikorwa babo b'Abanyamerika munsi y'ikirango cy'inyenyeri iranga ibyerekezo byese mu ibendera ry'ubururu bw'ijuru rya OTAN icyo cyatangiye noneho gusubirwamo n'Uburusiya bwatangiye intego yo gusheta gufatika mu rusimbi rwo gucengana n'abo bahanganye amaturufu mashya nayo yahise ashyirwa ku meza Putin atabuze gukubitana ibipfunsi umujinya yatumiwe mu nama y'umutekano mpuzamahanga ya Munich ni mu Budage icyo yagaragazaga ni icyo yita kutihanganira na rimwe ku isi iyoborwa n'uruhande rumwe rw'abanyamerika na OTAN bonyine ati isi y'ubu ngubu iyo bivugwa gutyo kuyobowe n'uruhande rumwe biba bivuga iki
mwebwe mushobora buri gihe kubivuga mukoresheje amagambo aryoheye amatwi abashaka kubumva, ariko byose aho biganisha ni hamwe buri gihe. Ni ubuhangange bumwe bwonyine buriho bugenzura byose mwese. Uruhande ugomba gufatira abasigaye bose ibyemezo byabanyura cyangwa batabyifuza bakabigendamo ko nguko. Ibyo rero twebwe ntabwo tugishaka kubyemera. Agasuzuguro k'urwo ruhande ntabwo kajya gafashwa hasi na rimwe, ahubwo gakura umunsi ku wundi kakanagaragarira mu bikorwa byo kurenga ku masezerano n'ubwumvikane mpuzamahanga bwose bwashyizweho. Ibyo byose kandi abambere babirengaho ni Abanyamerika. Ibyo ngibyo nta utabibona, ubu barenze ku mipaka yose bariharira byose mwese mu by'ubukungu n'ubucuruzi mpuzamahanga. Ibyo mwese murabyizi ndetse n'ibindi bitandukanye. Ibyo mukeka ko ribandi bazakomeza kubyemera uko nguko, ntabwo ari twebwe abarusiya. Ni jambo aho ngaho ryatunguranye rinakirwa bitandukanye handi mwese. Abamwe baturusiya buri hasi, ibyabwo byarangiranye n'ibihe by'abasovieti. Ariko mu byukuri uko guko kwa rukongera kugarukana ijambo ku ruhando mpuzamahanga ku Burusiya no gutangiza indi ntambara y'ubutiti rwanwa ubu ngubu mu buryo icyo gihe batahise butekerezwaho. N'urugendo rushya Burusiya nabwo bwari butangije. Vladimir Putin ahitamo Sergei Lavrov nka ministri w'ububanyi n'amahanga wo gutangaza ibyo Burusiya bukora mu mibanire n'ayo mahanga. Umwe imbere ya kamera, undi ku meza manini cyane y'ibiganiro byiganjemo ibyibanga n'intonganya zikomeye. Ikiganza mu kindi, bombi n'urugendo rw'intego imwe yonyine, kongera guha Burusiya umwanya w'igihangange. Igihangange ibindi bihugu byose bidashobora kongera kwirengagiza bibaho. Igihugu kivanaho ikimwaro cyose cy'umuzigo wo gutsindwa mu ntambara y'ubutita buheruka kuvanwaho n'irasa ry'umurasire wa mbere w'izuba rishya ry'ikinyejana nacyo gishya turi mu bungubu. Mu 2008 n'umwaka umwe wonyine gusa warushize Putin amaze kubivugira mu nama ya Munich, n'Uburusiya noneho bwahise bubona uburyo nyabwo bwo kwerekana ko ibyo yavugaga bitari bigamije gukanga no gushimisha gusa ababyumva. OTAN nanone ngo yari irenze ku murongo utukura abatangiza ibiganiro byo kwinjiza igihugu cya Georgia muri OTAN. Georgia na Ukraine mu marembo neza neza y'Uburusiya. Kuri iyo nshuro nta kongera gutegereza ako kanya abarusiya bahise barwana. Muri Georgia mu 2008 kimwe no muri Ukraine mu 2014, ikarita ikinwa n'Uburusiya buri gihe yabaye imwe. Guhagurutsa bamwe mu baturage muri ibyo bihugu bakarwana bashaka ko ibice byabo byigenga, kandi ahubwo banasaba ko byomekwa ku Burusiya bikagenzurwa nabwo. Muri Georgia ubutegetsi bwa Mikhail Saakashvili bwahise buhirikwa n'abaturage bigeze ubwo ibice bya Abkhazia kimwe na Ossetia y'Epfo byahise byigenga bihagarikiwe n'Uburusiya. Kimwe no muri Ukraine aho naho hahita haduka intambara ya Crimea yahisemo kwiyomeka ku Burusiya. Vuba aha nuko byongeye no kugenda mu yindi ntara ya Donbas, ibice bya Luhansk na Donetsk birigenga. Nta kurekana guto guhabeho kwirengagiza abarusiya bakomeze kubirebera ibihugu bahoranye byinjira mu muryango wa OTAN w'uruhande bahanganye kuva mu bihe by'abasovieti no kurangira kw'intambara y'ubutita kugeza n'aka kanya. Byose bikorwa kimwe mu buryo busa n'amateka ahita yisubiramo vuba cyane nta gihe kinini giciyemo. Muri Georgia n'Abanyamerika basezeranije ubutegetsi bwa Saakashvili ko bazamushyigikira kugeza ku iherezo, kandi adakwiye gutinya na gato intambara n'Uburusiya kuko icyo gihe ngo bazamufasha kuyirwana kugeza mu ntsinzi. Georgia bayishuka uko nguko itera hejuru, ariko igihe kigeze ibifaru n'indege by'Abarusiya byogoga mu bicu no ku butaka, Abanyamerika ntabwo barwanye. Nabwo byabaye uko biri kugenda ubu ngubu kuri Ukraine. Batanze amafaranga icyo gihe bashyiraho n'ibihano by'ubukungu, ariko byose birangira Georgia itakaje 20% by'ubutaka bwayo ubu bugenzurwa n'Abarusiya binyuze no muri zo ntara batakaje. Ni kimwe nanone no mu 2014 muri Ukraine ubwo nayo yatakazaga intara ya Crimea. Kimwe nanone neza neza n'ubu ngubu mu 2022 ni intambara nayo itazarangira Ukraine itabuze kuhatakariza ubugenzuzi ku bice binini cyane byahoze ari ibyayo. Ibi byose Vladimir Putin ku ruhande rumwe ntabwo yabuze nabwo kubigarukaho cyane mu magambo yeruye no mu migani n'imvugo zizimije, ariko zafindurwa bitagoranye cyane. Angaha ati mubimenye, Uburusiya twebwe ni munabishaka mukomeze kuko mutugereranye n'inyamaswa bita ours. Ni nako kandi mukunda kutwita, ntabwo tubiyobewe kandi nta nipfunwe rega bidutera. Tuba mu butita n'amasimbi y'indiri ya za ours, turabana kuko hangaha. Natwe rero ntibitugwa nabi cyane, twize kubaho nkazo. Urs ni umwami w'ibice buri gihe turamo. Ni inyamaswa itagitekereza na rimwe kuva mu ndiri yayo ngo irarikira ubuturo bw'utundi tunyamaswa duto duto tubarizwa mu bice bimwe nayo. Impamvu nta yindi ni uko ikindi kirere icyo ari cyo cyose mu bushyuhe butandukanye n'aho imenyereye kitayigwa neza. Nyamara nubwo ari uko nguko bimeze, nanone ibyo ngibyo ntabwo biyibuza na rimwe kugenzura ibyo bice byose kuko niwo mutekano wayo, kandi buri gihe bigeraho n'iyo itava mu ndiri yayo. Nuko ngukorera abarusiya duteye, mwumve neza iki byo bivuze. Ibyo yabivugaga mu mwaka w'2008, Uburusiya bwari bumaze kwigarurira ibice byahoze kuri Georgia.
byasesenguwe mu buryo bw'uko Burusiya n'Abarusiya bihagije muri byose mu gihugu cyabo. Nyamara mu nyogo z'Uburusiya butazabura na rimwe kugaba ibitero no gushoza intambara mu bihugu bibwegereye mu gihe haba hari andi mahame atandukanye n'ayabwo ahashinga imizi, kuko ari umutekano muke mu marembo yabwo. Byari mu butumwa bwo kubwira ibyo bihugu bindi byose bwahoze bunagenzura mu bihe by'Abasoviyeti ko bitazahindura na rimwe uruhande ngo bibarizwe ku ruhande ruhanganye nabwo. Ibyo ngo bikorwe Uburusiya buri aho ngaho bwifashe mapfubyi bubirebera, kandi ko nibaramuka abana barwanije badakwiye kwibwira na rimwe rero ko Abanyamerika bazemera kuza kurwana n'Abarusiya. Nuko kandi koko byakomeje kugenda kuva mu 2008 kugeza no mu ntambara ubu ngubu birwanirwa muri Ukraine mu 2022. Ni intambara muri Ukraine yatangiye kera, ntabwo ari byo. Mu 2013 Putin yaje kuva inyuma ibyakomeje kuba ibiganiro mu mwiherero n'ibanga, avuga neza ko imishinga ya Ukraine yo kubarizwa mu bumwe bw'Uburayi no muri OTAN iyo ngiyo Uburusiya buzakora ibishoboka byose ikaburizwamo, nk'uko ahubwo ngo byakabaye byaragenze no ku bindi bihugu byose byahoze ku ruhande rumwe n'Uburusiya bikaza kugenda noneho bishyirwa muri OTAN, harenzwe ku bwumvikane bwose impande zombi zagiranye mu irangira ry'intambara y'ubutita. Наши западные партнёры. Aho Putin akibagenzi bacu mu burengerazuba bw'isi bayobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko bisanzwe iteka, bahisemo kuganisha byose muri politiki zabo uko babyifuza batarebye kuri kw'ibintu n'ibyumvikanweho byose mu masezerano mpuzamahanga. Ni ingufu bo bahisemo gukoresha mu bintu byose. Ndababwira neza ko barangije gukandagiza ibirenge byabo aho bikifuzwa muri Ukraine. Baritwara mu buryo bw'agasuzuguro kose gashoboka n'ibikorwa bitagira ubunyamwuga na bumwe. Sabo kwizerwa atari uko tubishisha gusa, ahubwo kuko ruko bahisemo ko tubigenza sibyo gusa, kuko mu kwezi kwa kabiri mu 2014 noneho ubutegetsi bwa Perezida Viktor Yanukovych bwari bushyigikiwe n'Uburusiya bwarahiritswe buhirwa n'imyigaragambyo byemejwe ko yayobowe n'abanyaburayi barimo bafasha Ukraine kubarizwa muri OTAN. Nyamara uwo ni umurongo utukura wari wararangije gucibwa n'Abarusiya kuva mu ntambara yo mu 2008 muri Georgia. Ako ni agace k'ikibuga cy'umukino Uburusiya butifuza ko atumirwamo na rimwe Abanyamerika, kikaba ikibuga ariko nabo bakeneye gukiniraho binyuze muri OTAN. Ni intambara yahise irota rero muri uwo mwaka w'2014 warangiye Ukraine itakaje intara ya Crimea. Nanone ubu butumwa buteye buri gihe kimwe bw'Uburusiya abusa n'ubwirengagijwe cyangwa n'ubwumviswe nabi n'uruhande bahanganye, uvanyeho kandi n'amahame. Nanone kuva mu bihe by'ubwami bw'abatsaha b'Abarusiya, icyambu cya Sebastopol mu majyepfo ya Ukraine niyo nzira yonyine ihuza Uburusiya n'inyanja nto y'amajyepfo binyuze ku mihora y'amazi y'Abanyaturukiya. Aho ni inzira amato y'Abarusiya acishwamo akagera ku cyambu cya Tartus ku nkombe ya Siriya. Ibyo ni ibice by'ibirindiro bikomeye cyane by'ubugenzuzi mpuzamahanga ku nyanja n'amayira yazo. Kuba rero Ukraine yaha Abanyamerika ubugenzuzi bwose bw'icyambu cya Sebastopol biri mu by'Uburusiya bwagaragaje ko budashobora kwihanganira na gato mu gihe Ukraine yabibarizwa muri OTAN. Nta yandi mahitamo Uburusiya bwasigaranye atari ukugenzura intara yose ya Crimea, kandi noneho mu buryo buramba butagendeye gusa ku marangamutima n'ubwumvikane bagirana n'ubutegetsi muri Ukraine. Igihugu barangije kubona guko atari cyo kwizerwa mu maso ya Vladimir Putin, aho ngaho hahise hahinduka Uburusiya. Abahatuye bakora kamarampaka bemeza ko ubutaka bwabo buhindutse mu Burusiya, impaka zirangirira aho ngaho. Putin atuye umunsi bigendeye mu byavuye mu batora ya kamarampaka muri Crimea, nshingiye kandi ku bushake bw'abahatuye. Ni inshingano ubungubu z'inteko ishinga amategeko y'Abarusiya gutunganya ibijyanye n'amategeko byose kugira ngo bene wacu muri Crimea babarizwe mu Burusiya bwacu koko. Repubulika ya Crimea yose n'umujyi wa Sebastopol. Guca mu cyuho gisegwa n'ubugenzuzi bw'Abanyamerika n'inshuti zabo mu bice bitandukanye by'isi, ibyo ngibyo Uburusiya bukabihindura inzira nziza yo kwigarurira ubugenzuzi bwose muri ibyo bice. Ariko noneho mu buryo bwabo ni intwaro ubutegetsi bwa Putin bwitwaje guhera mu ntangiriro z'ikinyejana cya 2021. Ibyo ngibyo byababaye muri politiki zo mu Burayi mu gihe kinini. Ni isomo barangije kubona neza ko Uburusiya bwabigishije igihe cyose, ku buryo wumva ibyo ni byo bigorana cyane biturutse ku mpaka z'urudaca n'ubwumvikane buke rimwe na rimwe budasiba kwaduka mu ruhande rwa OTAN. Uburusiya nabwo bukabyungukiramo byinshi. Hubert Verdrine ati ntabwo bisaba Putin buri gihe imibare n'imigambi myinshi. Uko byagenda kose hahoraho amakosa runaka umwe mu bayobozi ashobora gukora. Buri gihe ntabwo biba bigambiriwe, waba ari ukwibeshya akajya kuratana. Aho niho ugira gutyo ukabona hadutse amatsinda runaka yabiteguye kumwamagana no kumurwanya. Ibyo ngibyo buri gihe Putin aba hari hafi aho ngaho, abireba neza ku ikarita y'isi ahariho hose byagenda uko nguko nawe agahita simbuka. Nkeka ko ari n'uko nguko byagenze muri Georgia kimwe no muri Ukraine. Icyo gihe rero Putin nawe ahita bicamo iyo bigenze uko nguko, bukaba uburyo bwiza kuri we bwo kuhagenzura. Putin saisit les opportunités. Nuko byagenze mu 2014 mu mbeho y'ubutita bw'amasimbi yambaye ikoboyi n'inkweto za siporo n'ikotse rya moya.
mu birori bihambaye yahise ajya kwizihiza insinzi y'Uburusiya muri Crimea insinzi yo kwisubiza ubugenzuzi bwose muri ibyo bice imbere y'amaso y'Abanyamerika n'inshuti zabo bari bamaze kubura icyo bakora ngo ahagarikwe muri iyo migambi ati n'umunsi mukuru w'Abanyakrimea bose ndetse n'Abanyasebastopol mwese n'umunsi mukuru umunsi mukuru ariko nanone ku gihugu gikuru cyacu cy'Uburusiya yego igihugu kinini kigari muri byose kurusha irindi shyanga iryo ari ryo ryose mwese Uburusiya nta mupaka bugira ibyo bose bakwiye kubimenya ubushinze hose abarusiya babwifuza ngaho bavandimwe twese hamwe twinjize umwuka mu bihaha ubundi munsubize mwijwi rimwe riranguruye isi yose byumve munsubize ese twese turahangaha dukunda Uburusiya yego harakabaho noneho ubumwe ubumwe bwa Crimea na Sebastopol n'Uburusiya ibihe byose harakabaho Uburusiya nyuma ya Georgia mu 2008 ibyo byabaye nk'integuza gusa yo kugaruka kw'Abarusiya mu buhangange bwabo bwose n'ubugenzuzi mu bice bitandukanye by'isi kwiyomekaho Crimea irengejweho n'umujyi wa Sebastopol kongeraho noneho n'ibindi bice by'intara ya Donbas n'ubutumwa bwarangije kumvikana muri kashi y'insinzi imwe ku yindi Uburusiya nabwo bwongeye kugeraho nyuma y'igihe budakoma mu maso ya Otani n'Abanyamerika guhera mu bihe by'irangira ry'intambara y'ubutita kuva mu 2015 ibihano byinshi cyane mu byashoboka ibyari byo byose nikumirwa muri byinshi ku Burusiya nyuma y'izo ntambara zombi nta wigeze akekana gato ku Burusiya ibyo buzabasha kubyivana imbere nyamara Moscow barimo bategura kongera gukubitira haryana uruhande bahanganye mu kwitegereza neza aho intege nke zabo nabo zari ziherereye ku ikarita y'isi aho ngaho ubutegetsi bw'u Burusiya ntabwo bwatinze kuhabona ko ari mu bibazo byose Otani n'Abanyamerika ngo bagenda basiga inyuma yabo mu ntambara badasibamo mu bice byose by'isi ahanini mu rugamba batangije rugahabwa izina ry'intambara mpuzamahanga ku iterabwoba Vladimir Putin ati narangije kubibona neza ku buryo bwonyine bukwiye bwo kurwanya iterabwoba mu isi ari ukurihera mu mizi yaryo rirandurwa n'intambara ubwo twinjiyemo noneho natwe guhera ubu ngubu duhereye muri Siriya n'iterabwoba turaza guhagarika ritaragera mu mipaka yacu mu gihe Otani n'Abanyaburayi ndetse na Perezida Obama muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barimo basitara ku cyari cyo cyose basa n'ababura uruhande bashyigikira n'urwo barwanya mu burasirazuba bwo hagati niko imitwe ikora ibikorwa by'iterabwoba nayo yakomezaga kwigarurira ibice bitandukanye Uburusiya bwo bwahisemo umuvuno mushya wo kurwana bushyigikira ubutegetsi bwa Perezida Bashar al-Assad mu gihe abandi bo mu kurwanya iterabwoba intwaro yabaye guhirika ubutegetsi kuva mu bihe by'impinduramatwara z'Abarabu mu 2011 muri Afrika ba Perezida Zine El Abidine Ben Ali Muammar Gaddafi Hosni Mubarak bagahirikwa inkubi iri kototera n'uburasirazuba bwo hagati za Yemen aho ngaho naho hagahirikwa Ali Abdullah Saleh bigakomereza muri Siriya na Bahrain no buryo Putin ategeze ashyigikira na gato kandi bugatuma ashinja abanyamerika kuba baratumye ahubwo muri ibyo bice byose ubutegetsi buhinduka ubudafite icyo bushoboye na kimwe mu guhagarika ikwirakwira ry'imitwe y'iterabwoba kuko bagiye bavanaho ubutegetsi bushoboye bagashyiraho ubwa abaperezida badashoboye na gato muri ibyo bihugu byose hakaba ubutegetsi bujenjetse bujyana gusa n'amahame yabo ariko butabasha guhangana n'iryo terabwoba abarusiya nuko bahise berekeza muri Siriya bashyigikira Assad n'ubutegetsi bwe bahasimbura abanyamerika niyo mitwe y'iterabwoba bayihigira mu kirere n'ubutaka mu rubura rw'amabombe y'indege na drone ibintu birahosha mu burasirazuba bwo hagati hagaruka gahenge abarusiya nabo bahita bagenzura ibice bigari byaho mu buryo abandi banyaburayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika basa n'abatari biteze na busa kuva mu 2015 ubwo ingabo z'abarusiya zakandagiraga ku butaka bwa Siriya uhereye mu myaka 1990 no gusenyuka k'ubumwe bw'abasoviyeti n'ubwa mbere noneho Uburusiya bwari bubarijwe hakurya y'imbibi z'ahahoze ubwo bumwe bw'abasoviyeti bahoze bagenzura n'ingufu n'umuvuduko utangaje bari bagarukanye mu kurwanira ijambo n'ubugenzuzi bahoranye bugatakarana n'ikinyejana cyose cya 20 n'ibihe bishya ku Burusiya mwihangana rishya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Otani tekiniki yindi y'intambara bise hybrid yahinduye ikirango n'ibendera kashinyayo y'Abarusiya mu ntambara bakora mu isi aho n'ingabo zabo zirwana hose byitwa ko ari Abarusiya babarwanya bigenga atari ingabo z'igihugu mu Burusiya abarwanyi baha serivisi zabo ubutegetsi bwose buzibasaba kandi Putin nawe ati nta kibazo na kimwe fitanye n'ubucuruzi bw'abaturage b'igihugu cyanjye ndababuriza iki abacanshuro b'Abarusiya kubarizwa mu ntambara bazi kurwana kandi batumirwamo n'amahanga bakahavana n'akayabo k'amafaranga aho ngaho bakabasha no kuhashinga ibendera ry'amahame y'Abarusiya hasimbura Abanyaburayi n'Abanyamerika bakomeje kuhayubura hafi mu bihe bindi byose byabanje Dmitry Muratov ati ni ibintu by'agaciro gakomeye cyane buriya ku butegetsi ubwo ari bwo bwose mwese kumenya
kurwana intambara mu buryo bwa hybride kohereza uko nguko ingabo mu buryo zijya kurwana ku mahame y'igihugu ahandi hose mwese mu gicucu cyuko ari abarwanyi bigenga cyangwa abaturage baho bigumuye ariko basabye ubufasha bwo Burusiya nuko nguko byagenze haba mu burasirazuba bwa Ukraine muri Afrika cyangwa no muri Syria igikomeye muri ibyo byose nuko ubutegetsi bw'icyo gihugu cyabashije kubigeraho nabwo bugera ku ntego zabwo nta muntu wundi n'umwe usobanukiwe uko byagenze kandi ntihagire na none ubyitirirwa icyo ngicyo nicyo gikomeye nta ubyitirirwa ku giti cye mu buryo bweruye Muratov niyo tekinike imwe nakoreshwa no gutegetsa bwo Burusiya mu bice bitandukanye ubu ngubu muri Afrika Mali Sudani na Sudani yepfo Guinea na Central Africa kimwe na handi na Barusiya biteguye kubarezwa mu ntambara ako kanya no kurasana ku ruhande rwo kurinda ubutegetsi bwaho bubatumira mu ntambara zihabera mu bindi bihugu byinshi ku mugabane wa Afrika n'ubuhahirane n'ubucuruzi bw'intwaro imikoranire nta makemwa mu bya gisirikare n'inkunga zihari mu by'ubukungu mu bihugu byinshi kuva muri Afrika y'Epfo Guinea Bissau Burkina Faso Togo Cameroon Eswatini na Maroc na Algeria Uganda Uburundi na Senegal Guinea Equatoriale na Congo Brazzaville kugera kuri Sudani zombi no mu kirwa cya Madagascar na Mozambique Angola na Namibia kimwe na Zimbabwe hose mu gihe gito gusa na Barusiya bakomeza gusimbura abanyaburayi bandi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bugenzuzi muri byinshi ni icyizere na none gikomeye cyane abayobozi bakuru b'ibihugu bitandukanye ku mugabane wa Afrika babona mu Barusiya ngo batajya na rimwe barenga ku masezerano bagirana ibyo byose ni urugamba rushya Uburusiya bwatangiranye na rwako kanya ku munsi wa mbere w'ikinyejana cya 2021 kwicara bakabumba neza cyane ubuhangage bw'Uburusiya bukavandwa mu matongo n'ivu ry'ibyaba bigisigaye byose ku bumwe bw'abasoviyeti bwatsinzwe bikomeye mu ntambara y'ubutita n'urugendo burubumba cy'ipfundo rihatse imvururu zose n'intambara ubu ngo babarusiya bashoza mu bice bitandukanye byese mu guhangana nako gukomeye cyane n'abanyamerika binyuze no mu muryango mugari wa OTAN ndi Alphonse Muhire Munana naho ubutaha.